Gukwepera gasambusa iryoshye, ahubwo mwana ya gahunda yo kwiba reka duhite tuyijyanamo. Numvaga fizike kugeza mu wa gatandatu, umva speed, velocity, ibintu by'imivuduko. Rebera nk'iki ngikira. Mwana kutagenda mwana kutagenda buri nujya wiba ugafatwa ugahita unagenda. Mwana izi kuri kwabira nkabona purake z'igifu. Byihoreye mwana akagaho kari kundi gahandura. Ahubwo wowe urapfuye wowe. Ariko mwana urabizi? Iki? Njyewe kwicwa n'inzara nzicwa n'inkoni. Yemera kubera iki? Iyo utekereza umunsi wa mbere, umunsi wa kabiri, umunsi wa gatatu ntararya kandi nari mpamvu. Hari uwaba wakubujije kurya se? Nta biryo bihari mwana tujya kurya. Haranditswe ngo udakora ntakarye. Oh no! Kwiba! Kwiba nyine. Dore ngibi biravandimwe, njye nzatunga n'umwuka wera. Mbere gutungwa n'umwuka wera byo ni bitureba. Genda tuzatungwa n'umwuka utera. Birumvikana. Toka genda. Bino bijama bya. Uzaza muzana ibintu by'inzara. Njyewe nibere muri kata zanjye nta mpamvu yo kugira ngo uzinzane n'ibyanjye. Biriya fasha uzakora n'inzara itagaramye mu nzu ngo ugiye gusenga Imana. Agora. Bagiye bagiye. Ngo marika bebe wamaye kwisambusa. Mwagiye mureka ibintu by'indirano. Ubu ngubu uri umwana wo gusabirizwa isambusa hariya. None wowe utari umwana ninzi kukubona urubu. Tata ngwino uzireke ndazirira njye sibyo uzireke ndazirira. Ibintu by'indambi gusa. Yitwa ni Tata ngwino sha ngwino. Mai nanjye wa mwana. Mai nanjye wa oya. Ewa. Oya uyu nguyu wimugare natakaye. Yihore itakara wimu. Uyu nguyu ngo ntagasabiriza ntaga ari umwana. Ibyo mwana byarorera hakurya ku isambu. Aya sha ubwo se utangiye kwivuguruza nakumva mu kanya ukavugaga ntabwo nakumva. Nagiye mureka ibintu se kandi bapfuye. Bawirire sha. Ubona ko tuyirwaniye tukayica. Ibigoryi gusa. Nawe mereza. Naguhaye nawe nturi umwana. Nturya isambusa. Kakeka kuyera pasi. Uyu nguyu ntabwo ashaka kurya agatunzwe n'umwuka wera. Njye n'ibyarira nabishyira hasi ariko nka gisambusa. Ariko jya urya mu rugero. Duhende wundi. Sha mumeho mwana. Wewe wahije. Ngiye gukwepera gasambusa iryoshye, ahubwo mwana ya gahunda yo kwiba reka duhite tuyijyanamo. Ushaka kwiba? Sha mwana ngende bishaka bitewe n'inzara yise ngira. Bitewe nkwereka plan tugiye gukoresha. Umva mwana ngwino hano urumva kaza we kukiye ngiye guhita mbakubita mapu neza original tuzajya guhiga. Dore ukuntu ahantu hameze nawe yemeye kujya kwibya Bibiliya bishyize hasi. Rwose Imana yaguye ko yamutuze mutuze dore ukuntu bimeze. Ahantu haba bodyguard urumva ahantu haba bodyguard ariko nyine mwigira ikibazo. Barica ubwo wenda barakiza ajya ugabanya ibintu by'imikino hafi aho ngaho. Dore ukuntu bimeze ibyo ntibatera ubwoba. Ahantu kwiba bisaba amate. Aho hantu kwiba bisaba amate. Bisaba amate? Kuva mu wa mbere kugeza mu wa gatandatu ni naryo somo nakundaga, ni naryo numvaga. Ibyo ni mu byihorero. Oya, ibyo ni mu byihorero. Apo biroroshye. Kuva tujyanye n'umunyamate biroroshye. Biroroshye cyane. Biroroshye. Wese umvaga iriya somo sha. Umva agiye kuva S1 mu wa mbere secondaire nyine. Numvaga physique kugeza mu wa gatandatu. Umva speed, velocity, ibintu by'imivuduko. Bakoresha n'umuvuduko mu kwiruka niba. Yewe ibyo ngibyo gusa. Uvuga ati niho neza. Nyine nanjye mu bintu numvaga hari harimo urabaza. Hari harimo iki konti kwiga ku ishuri. Nyine nawe yigeze njya kwiga ariko nanjye mu bintu byiza ndakeka ikinyarwanda nigeze kukiga. Ubwo rero nuko uzi ko ari cyo wavutse uvuga. Nose wamuretse we ukubona ikinyarwanda kiraza kujya gukora mu kwiba. Oya mwigira iki reka tubire. Gahunda ni ntugasaza. Mu gitondo tuzindukire ku nzu y'abaraba. Ibyo nabirenze. Tugenda aho. Tondo tubazindukire. Sama. Akira dukorane. Gahunda ni iyo. Nk'ikira ubu se nk'ahangaha wageze ahangaha ryari? Biragwirisha wowe undenzeho ariko waharaye. Naharara se akumana wowe ukuntu ugwishije. Aya mani ihangane ibyo byarangiye siko ihangane ibyo byarangiye kuko ntabwo nari nakubonye ni impanuka siko. Akumana uzi n'ikindi niba twapanze ibintu tujye tubipanga nk'ubu ngubu yambe siri iri he? Nyine winiga bishoboka kose ahubwo ibyo ngibyo ntabwo ari byo ngombwa. Reka dutekereze cya kijama nacyo siko ako kanyahamagare kuri telefone. Gihamagare mani, gihamagare gira vuba vuba. Ako ndiye n'ikigo gusa kwiba nkitwaza telefone ubu se bamfasha. Nta mfite impano yo kwiba ngiye urumva. Ngiye mfite impano yo kwiba ntabwo nakiba ngo mfatwe. Byibura nyihamagare. Allo. Mr. Carvaro. Shabanguka gira va mwari twagutegereje uzi ko nasanze cya kijama ngo ni Davis tacyaharaye sha. Ni izina ry'Imana banguka cyangwa cya shop. Uri kunyumva? Uri heza? Nakubonye. Salamu. Ese nkawe wambesirwe iyo twavuganye gabanya ubutiku bwawe tugende. Wese urumvishe ngo waharaye wanetse neza fresh. Nanetse neza fresh. Ni waneza ahubwo sinzi impamvu tutari kwirukanka ngo tugereho vuba vuba. Najye none tugende nazanye igitabo akabundi mpara. Byamara ikigo kiwe harimo amayegisi ikwijoro. Amayegisi se yiki? Nese se wambwiye ko kwiba ari mazi. Kwiba ari mazi. No. Ibigo ry'ibiragwira. Reka nta by'amazi. Cuko nyibikaye umuntu cyane cyo turi inkandagira bitaka. Ahubwo wenda itrono visi twayikenera. Oya, ufite kwijyana bakayishinga mu gutwi. Reka nayo tuyisiganga. Umuntu agira gutya mu rugi. Yes we. Twagiye mwambare mwishe amasura wambese mwishe amasura. Banguka wigira ubwo bwatangiye kuzana ibintu by'ubwoba mu kazi. Rero ugiye gusigara ngaho urinze iki ngiki gitangiye kwinjira ugiye gusigara ngaho urinze urumva umuntu aza uturaba duhita dusohoka twirukanka. Ariko ubu dusanze ibyo bagiye kwiba babitsimbye. Wewe guma. Ndi komanda umwana nimugira vuba vuba komanda umuzima. Utuye uterera mu kibuno naho. Ese mayi umuntu umaze kwibasha n'ibara. Ibi ntabwo nabwo umuntu aza kunkubita make y'ibanze. Ahubwo reka umuntu aba abikiza wese kwiba ibi. Ikigo cyonyine. Uzabitekera Isafuriya njyewe ni ikiyiko, ubwo ngubwo urumva ni magirirane, uzajya uteka njyewe, siko niko byifashe. Niko byifashe. Ntabwo wagira utazi. Ntabwo. Mwana, bitewe n'ibintu umaze kwiga, ngereka bahaga serebu. Papa wanjye yamaze Kibazo warasoze so yaguhaye igare ukaba utagiye kunyunga nk'abandi bana ngo witeze imbere ukorere uduceri basi yishime ko nawe yabyaye umwana w'umuhungu akaba atangiye gukora gusa yaguhaye igare. Yesu we ko wumva so yaguhaye inka wakabaye wagiye kurajya cyangwa kuyikama, ntabwo rero twaba twahuriye mu iyi kandi ubu ntabwo ukora ibintu byo iyi nzu utigira n'indi se No. Tujye tubyemerana. Masike yanjye imeze nk'iya kirishina, iyi izajya inkorera imiti. Tugende tugende. Tugende mwana. Twihute. Kutagenda. No. Bigutu uzaza wiba ibishyimbo bingana gutya ntunagende. Ubundi njyewe mfite impano yo kwiba, urumva? Buri nujya wiba nawe ugafata ibyo uhita unagenda. Mwana kandi ntabikubwiye, wanzanye kwiba unshimuza. Gerageza nkushimuta tuza kwiba aha ngaha. Si wowe wambwiye ngo tuze kwiba ngo aha hantu ngo nta n'umuntu ubaho. Reka kw'icyo giti mbanze. Imbesire gusa ngiye kuguhana ku buryo n'undi mwana utazongera no kumushimuta kugira ngo muzane kwiba. Akira musigaye munakangubitira. Izo nari nyinshi. Ubwoko bwayihaye. Karanigende. Twazanye kwiba aha ngaha. Mwagiye mujye. Umwana wanjye ukuntu ngize buretse nabi ningufata we nzagukana. Mwana uransize. Mwana uransize. Ntagusi. Ni Satani wanshutse. Ni Satani wanshutse. Nyine ni Satani wanshutse. Niko sha mwasubiza amazi. Satani wanshutse. Ahubwo njyewe rero murabatekereje. Washyuhije amazi y'iki se ngenda urukwavu. Yesu we na batayo urumva. Noneho ndaza kureba niba sanga ukuntu biraza kugenda. Mwese baraza kubakubita uko muri aha mwese. Mwese murataha muri intumbi. Ubwo Davis wangwino nabare. Uyu ni uri kwita batayo man. Njye natamusoza ahubwo hakiri kare.